nitabiriye inama nyinshi ariko iyi ngiyi yo igomba gukemuka birakemuka ko niko ndagiye ko duhara singana aka kapi urumva tugende nkwiye tugende zakaye gitifu ndina nini I'm going to go to the house. Nimbo niba amagaje nawo mu kagari kawe haza batanu kandi kigusetsa bose babarwaye n'imyaka. Ako isisa abanyabahu. Bari mu mubano. Oya nasebanye. Tujye tuvuga kuri tukinyenye. Mvo nawe. Gusuransitse. Nimbo ngo mu murenge wose kagari kawe niko katagira amatuarete. Ibyo navyo turabyigaho mu nama gitifu naza. Nuko yagiye ngo bayisubire. Yego rata, ubu turakomeza kwishura dutegereje kugeza ryari. Reka sha ahubwo gitifu na amaze kunanira. Ndamaye uramenye. Oya gitifu amaze kurengwa. Sari muyobozi. Nta kibazo. Mwaramutse bagitifu mwese. Bari mu mubano. Ariko giti, mwaramuka dute tugejeje amasaha tutararya kuko. Mwihangane, nabanje guca ku kareza. Ikindi kandi hari dosiye nyinshi nayo nyifite. Ndi kuzuza. Okay, nta kibazo. Bo, nagiye ngo rero mbabwire mbere yo gutangira ko nta muntu ushaka kuvugira kuri telefone cyase ngo nunze kumva telefone irimo gusona. Hari wanguriye se. Uvuze gukiza ka? Dizaf. No, yatamaze nkwere. What imbiris? None uko murangi tifarakaye. Ibyo namiraza kurangira amahoro. Ngo amahoro? Wowe umushahara wawe uko kwezi ntanu uzabona. Hore wumve gitinda gukura uruho nkura uruho we ntero bwo basha mutekano w'igihe gusaba ubereye iki aha niba ari byo ndegurada umva aho kugira ngo wigumure kuri leta wakwegurada ati ibyo bintu mwabiretse tugatangira inama ko numva nisonzeye ninde akubiye ko turangiza inama turi burye Yesu nyamara ibyo yaravuze nibyo ahubwo ni murate ku ntego dutanga mbo yango ubu twatangira harya ngo mufite ibihe bibazo mutugari twanyu giti ibibazo byo nibyishye iyo kibazo mfite n'ikimwe nshaka kunanye muri gute aba bagitifu babagabo baza gusambara mu kagari ka dizaf none ni birengeje reba uyu mu gitifu ari kugaragarira ari mu maso umva nge ndambyumva hari nabo numva ngo ntago bagira amatoilette mu tugari twabo eh maza kwayo Yesu Yo gomba kunangira ikibazo se wambe gitifu. Ndamaye. Yego ye. None se ku gitifu avuga gaceceka. Ndamaze. Yego bagabo b'icyano tudimubura. Muceceka aho ngaho se nyine. Mbo mureke twiye kuri kino kibazo cyo kutagira ubwiherero umuriro ndetse no kugira umwanda. Urebye iwanje byasaga nk'aho nta kibazo sibye umuhanda. Naho kwaza kwayo babuze n'utudobo. Ntako nimukigire bamenye. Gusa wumva ko umwandukira kwiza ariko nanjye nawe kwira kwiza. Ukwira kwiza nese? Akadoka kandi ngoza neza n'amazi. Nuramenye akantu ni kabi. Musha kuzagashyira no kumusegura ara. Chantale yange sha. Sigaho ninjye uzakamaro kayo. Nawe koko? Yesu. Ko vanga iwa bimeze neza. Hagira ngo nawe ugiye kubera abandi rugero. Kumbe niwe uri kugenda kwira kwiza umwanda mu bandi. Ubwo se ninde wakugiriye yo nawe? Narayigiriye. Giza. Mbese n'ubwo ari ubuyobozi mugenzi wanjye. Nta kimariye abaturage. Kugira ngo ibibazo byanyu bikemuke rero buri mu gitifu wese agomba kugenda mu baturage be buri muturage akagenda mwaka igihumbi kandi ikindi namwe mugomba gutanga uruhare rw'amafaranga 50,000 kuri buri mu gitifu muceceka mwese se nyine mbere wa muzabyikore ubundi muri hano hari ibibazo byanyu ndi Yesu